Uzayite umwanzi kwanga mwana azakureba inyuma ntazakurembera, uzamushyira gitondo ko bukeye ngo uzakire musinzira n'uvuye uzakire nta ndungurutse nta ndebezuza uko ariyo uzakugenda mwana ntuzawugende ari wowe. Kandi mwana uzakora ibyo ugomba ntibizakugeraho, haba ari uburyo umusizi gukina uzatsindiraho mwana umuntu atashaka gukira zo gukora mwanzi n'umuko uzajya gukora mwanzi kumugutse kandi mwana ngiye gukora abangana bemera uyu mugisha uko ariyo uzakwiyukuraho ntuzawitemo umwana wanjye. Uzakugendere ntuzawugendeho nyakuhorana inka n'abana mwana wanjye, kandi uzunguka akubaha. Uyu mugisha uko ariyo uzakugendeho igihe cyose nyakuhorana inka n'abana mwana wanjye, uwo wazajya yunguka nta uri muri hejuru. Ndagushimiye nyakuhorana umugisha amahoro amasaha azakomeza ayikubanga uko bukeye uko bwije nyakuhorana inka n'abana, uzajye wunguka nta uri kuri uzige nk'abiga, uzatsinde nk'abatsinda, uzayobore nk'abayobozi, uzavure nk'abaganga, uzatsinde n'abigize bagahanga, uzahangane n'abayoboraga abandi ntacyo baguriye Imana nyakuhorana umugisha. Uzajye wunguka nta mwanzi mwana wanjye, ndagushimiye. Aya mahoro ahahore. Ahore. Uyu mugisha uzakugendeho ntuzawugendemo mwana wanjye, ndagushimiye. Nawe ubeho neza muzehe. Yego nyakuhorana umugisha. Aya mahoro.